Ibintu ntabwo nabyihanganira. Oya, kampamagare sisiteri rwose. Allo? Sisiteri, wageze mu rugo? Umva, mbabarira ugaruke nkubwire, mbabarira aka mwanya uhita ugaruka. Garuka nkubwire rwose, ahubwo banguka. Banguka nta kibazo rwose. Uransanga mu gikari none nicaye. Sawa. Ntabwo ibintu nabyihanganira rwose. Umuntu duha inshuro ya mbere, ya kabiri, ya gatatu. Nta nubwo nanjye nabyemera ku giti cyanjye. Reka. Ntabwo nabyemera. Inshuro ya mbere, ya kabiri, umuntu twa akabahungu baragowe. Yesu, umva. Icara hano nkubwire, Niko byihuse. Reka nkubaze. Uriya muhungu muraziranye kuko biri seri cyangwa? Ese nakubwiye yuko tuziranye, ahubwo umpamagaye ntashyika mu rugo numva ubwoba buranyishe. Uriya muhungu si inshuro ya mbere, urabizi ko njya ngira gutya nkigira ahantu ku runaka kwiranja. Ndabizi bimwe by'abasore. Uriya tumaze guhura inshuro nyinshi, duhurira mu ndaya. Hehe. Duhura mu mayoga mu kabari. Ejo n'ejo bundi twarwaniye n'umukobwa. Ejo bundi twarwaniye umukobwa njye. Musaza wanjye, oya. Namubwira nyamara ndabikubwiye. Ubu rero ikintu cyagitumye njye mama mbahamagara. Uri kumva? Ni iki ni kimwe njye ndazengerejwe mu rugo. Njye nabuze n'ikintu nakora kugira ngo byibuze abagabo bacike mu rugo rwanjye. Njye nabuze n'ikintu nakora abagabo bacike mu rugo rwanjye. Ngaho da. Nsohoka igipangu mana yanjye. Noneho nawe n'ifuni y'umugabo hariya kirabura nk'inkoni iteka. Umeruka se mu gipangu harimo abapangayi bangahe b'abagabo? Abapangayi se ubu wayoberwa umuntu uvuye iwawe? Ntabwo wayoberwa umuntu bavuye iwawe se? Sha wabyihoreye wa muntu. Wabyihoreye. Ariko ufitemo amarogi. Nimba amarogi ari kure y'urugo rwanjye. Uri kumva? Igipangu tukibayemo turi benshi, ariko abantu ntabwo wayoberwa umuntu uturutse iwabo. Njye numva ntarasobanukirwa ibintu uri. Kandi njye mfite umwana iwanjye ubinkotororera. Ntabwo njye ndumva ibintu uri kuvuga. Abagabo iwawe. Erega bariya wowe hari ikintu udashaka. Njye nta kuntu utabyumva ibi bintu. Ni umuntu tumaze guhura inshuro nyinshi, kandi ibintu ndimo kukubwira ni ukuri njyewe ubyumve. Sindi musaza wawe. Njye Gakwaya musaza wawe ndabikubwiye, nushaka unyumve ndakuburiye. Ndarota ibintu mubwira bihagazeho. Si wabonye ko cyagiye azase nkanga no kuvuga. Si wabonye mbitekeze igihe kinini. Ntabwo nari mbizi nzi ko mutaziranye. Uriya muhungu ndamuzi 100%, niwe twahuriraga kwa Nuza kwa Kabuye. Oya, Gakwaya musaza wanjye aho ngaho urabeshya. Kubera ko uriya musore ndamukunda, nongera ngo ndamukunda. Umuntu mutamaranye n'iminsi ibiri, mutamaranye n'amezi angahe, ejo bundi nzaguhuza n'umukobwa noneho ejo bundi baranadukije njye nawe turimo kurwana. Ntabwo nabyemera kubera bitewe n'ukuntu mukunda, n'ukuntu mukunda. Musaza wanjye uragira ngo nawe utume mwanga kandi nafite yaramaze. Mwese nakubuza ibyishimo, ariko ndakuburiye wowe unyumve cyangwa ntunyumve. Njye icyo nzi cyo ndakuburiye kandi uzabyibonera. Hari umunsi nzaguhamagara n'ubundi twakoranye amenyo. Nose musaza wanjye ko mukunda, ko yanyibagije byinshi. N'akanyamuneza n'ubuzima mfite ubu ko ari we mbukesha mbigenze. Niba umukurikiyeho ako kanyamuneza arimo kukwereka, ejo bundi nakubabaza nka wa wundi si yari yatangiye kukwereka akanyamuneza, nakubabaza noneho bakaba babiri nuri bwiyahure. Genda kuburi tuzajyana n'ayandi yanjye. None se kuri musaza guhamagaye ubu none hanjye aho nkuburire. None se kuri musaza wanjye kandi tukaba dukundana tukaba twaronse ibere rimwe, ungiriye ihe nama? Nabwo ntabwo nshobora kongera kubabara bwa kabiri. Umva nkubwire inama nkugira, uriya muhungu njyewe ndamuzi cyokoze. Genda ubanze umugenzure ku giti cyawe, gusa njyewe ninongera kumufata nzaguhamagara ubyirebere n'amaso yawe. Si ubimbwiye nka musaza wanjye? Ariko ubwenda nakuburiye kubera ukuntu mukunda n'ukuntu mwizera. Uzi ikintu buriya ngiye gukora? Ngiye gukoresha amaneko. Njyewe ntabwo bindeba, apfa kuba nkuburiye nka mushiki wanjye. Ukuntu mukunda n'ukuntu anyereka yuko ankunda. N'ubu ngubu numvaga naramukubita noneho. Ushobora guhomba rwose yewe. Umva ngenda kuburiye nka musaza wawe. Waba unaniwe n'umugore wa mbere, n'ubuzanye nawe akaba akunaniye, warangiza ukavuga maze abantu bose ugenda ubasebya. Uherutse kumpamagaza ngo umugore ngo yarakunaniye wowe tujyana mu rugo buturinda dugukora inteko. Ariko njye numva ari nka filime ndi kumva. Oya njye mbabarira umbwire. Uba waje ufite uwo mugambi man. Ubu njye ko nkwifashisha man. Ariko n'ubu ushaka kwisenyera. Ubu ni igiki cyatumye nkuzana hano? Nese uwa mbere ko mwatandukanye uvuga ngo yarakunaniye, hanyuma uriya we murimo. Hanyuma si ibyo nabigutumye. Ibyo nabigutumye wowe. Wenda ubwo mufite icyo mupangana. Kumbe ceceka. Kumbe waje gusaba iwacu. Uza wiyoroshe, wigize mwiza. Ese kureba hirya warebye hano kukigira isoni. None se jye nakora iki? None se njyewe naherutse nguhamagara wenyine wazananye n'umugabo wawe. Urumva wabimbwiye ahita mbaza ninde mwavuganaga muganirizaho ikibazo ufite. Rero bimubwiraho nyine ndavuga nti ni ngombwa ko tujyana tukajya kumva ikibazo afite. Niba wabimubwiye nta n'ikibazo kirimo ariko nyine nagiraga wenda nkubwire ikibazo kiri kuvuka mu rugo. Ko njyewe ubu ngubu ntago man ntago mfite icyatuma ntunguka mu maso ya mama mubwira yuko umugore twananirana. Ako naramurebaga nubwo nta kintu nigeze mpita mbabwira kugira ngo atabibona nabi cyangwa akabona ko twamusuzuguye, ariko narabibonaga. Nese ejo nahamagaye musaza wawe, maje kumuhamagara byibuze ngira ngo naraza agire n'icyo akora. Yazananye na nshege y'umukobwa ngo avukana n'uwo mugore wanjye. Umva baransomeye we, dore ngo baransomera. Ese uriya mukobwa baravukana? Naricaye ndibaza ndisubiza ndibaza ubu aba nibo bantu baje kuvuga ngo barangira inama mu rugo rwanjye koko. Ariko ni ibintu byumvikana. Icya mbere cyo muzana barakubwiye ntiwumva, yewe warahanwe ntabwo wigeze wumva, warasuzuguye. Ariko ngewe mu by'ukuri jyewe nabona manjye mbona abagore bite nawe ubarebye wabona bitonda pe. Se umugore uvuga ubundi n'umwe mperutse kuza iwawe umwe mugufi pe wawe undi nakwerekaga umunshimira uvuga ati ni ikibasumba rwose umuteye imitungo. Aha byihore wa mwana w'umuntu we kanya se bigenze bite? Byagenze gute se? Baza ahubwo yarambwiye ngo njye kugura biswi. Ujya kugura biswi? Hanyuma ntabwo wamazeyo umwanya ibintu by'abana wowe urabyizeye? Hanyuma se ntabwo wigeze kugira ngo usubire? Yarambwiye ngo njye kugura amavuta ngo nce ku banyeshuri. Mwigana? Wamazeyo umwanya munini se? Reka tubyemere iby'umwana. Ese hari umwana ubeshya koko? Hari umwana ubeshya? Biragoye. Umwana nk'uyu yabaze yavuga iki? Ahubwo buriya babimubwiye nyine amera nka ariko arabifata ariko ntacyo. Nubwo ari mukuru wanjye si ukukwanga pe. Ese ubundi reka nkubaze, kabone nubwo byaba byarabaye reka tubyemere ko byabaye, wowe uri shyashya. Hakoze ngewe uburambwe ngo ngewe ngo ndi shyashya. Ngewe urabizi umuntu wubatse urugo agomba kubariza inshingano. Inshingano zihe? Ese bazimwa hari ubwo bari bwaburare. Urwa mbere warusenye wubahirije inshingano. Nyine hari ubwo bari bwaburare. Uretse gato ari ubundi wambwiye ngo murimo murapfa iki? Yego. Nukunci inyuma je nta kindi mvuga. Ubundi umugore kugira guca inyuma nuko hari inshingano wowe utuzuza ajya gushaka ahandi hantu. Urumva? Wowe ntabwo ubuzuza inshingano zawe ahubwo uba wazihunza akajya gushaka abagira iki abamwuzuriza inshingano. Nta kundi kuntu nabigira. Umukwe wowe se mukwe n'ubundi ndi umukwe. We byonyine kuba warabeshye mama nimba imubwira kaza mubeshya ngo na wundi mugore ngo ntabwo naramubeshye. Ngiye majije kubona ko ikibazo atari abagore bushaka. Ikibazo ni wowe. Ikibazo ni njye ariko kubera iki? Hako ubundi wababwiye ngo muze mungire inama n'ubundi. Reka nkubwire. Umva wowe, umva nkubwire. Mugende ntago ntabwo bakeneye anga. Uyu si mukuru wawe. Icara. Icara. Mugire inama cyangwa mubyihore. Nta n'umwe ubasubiza. Tuba ari abanyafite kubataho. Abakobwa b'inzobe utubona nitwe tuboshye. Agifite n'ibibuno ubundi wagiye gushaka iriya nyoni gusa iriya ureba. Cyamani ubuneze ingegera nka ziriya. Arakubwiye wanga kubyumva baraguhana abavandimwe. Basaza banjye ntabwo wigeze ubumvira. Reka mubwire ubundi niyo mpamvu cyagendeye narare abana basa. Mwagiyeho muravuga ngo uyu muhungu muzanye wenda si ukuzura kabuze pe. Ariko nawe banza urebe ko urugo rukunaniye. Narumvaga undwanya. Mwabyo byihorere kubaka se ko ari Imana ikubaka. Nawe tumeranye neza. Ubu nibwo wumvise ko namwe ubwanyu Imana ikora. No namwe ubwanyu mubigira. Mwamura namwe ntabwo muzi uburyo ejo bizaba bimeze. Hanyuma ubwo bibaye bibi wakubyishimira. Ubu ariko ntabwo birenze njye nzagenda. Niba ibintu binaniranye nzagenda ni ubundi nta nubwo nzongera kurirwa numira abantu. Ikindi cya kabiri ntabwo wazana umuvandimwe w'umugore wawe ngo umbwire ngo azumve ikosa yaba yakoze, ntabwo bikunda kuko ntabwo naza ngo ngushyigikire tutavukana. Ubundi ni inama yashakaga ni iki twe dufite gahunda yo kwigendera kugira ngo tumugire inama nyine ku mugore we. Wowe genda tuvugane araza kukubwira nta kibazo. Bebe ntujye kure ndaje dutahe. Sinamenya iby'abavuka. Ako rero narakubwiye nyamara undi wowe wamuzanye umujyana he? Nese twari busigane erega twebwe turakundana. Ntabwo birangira mbikunda. Nese nimba mudahuza uri kujya natwe tubane tudahuza dukomanya amahembe buri kanya. Ariko ntabwo mba nshaka ko ni buse nari kumubwira rero z'urugo zose. Erega nawe ni umugabo ndetse kandi afite urugo. Ariko nawe hari ibintu uba ukora ukamubona akabona yuko nta mpamvu mushyiramo ibintu by'ubugengo. Nose ndaguhamagara urahuruye mwamuje gufata ibishyimbo se? Mwamuje gufata imfashanyo? Wangu wagiye umenya yuko umuntu aba akuruta. Njye reka nkubwire. Wagira ngo nze njyenyine nyine mbyumve birangire. Njye nagiraga ngo umfashe ko kiriya kibazo kizagere kuri mama. Ubu tuvuge yuko nta kintu kizima yabakubwiye. Mwe kizima se ki? Kizima kiho. Ariko ntujya ugirwa inama n'ubusanzwe. Njye kandi nawe ntabwo uzana ubuntu bw'ubugambo. Urashaka kutwiteza amana. Ko nonze urugo wowe ko ruri kukunanira sindi kukwishima hejuru ariko ntabwo ugirwa inama. Ubwo uje kunyobora. Njye ndagira nkubwire ukuntu ibintu bimeze. Uri kumva? Mama uzamubwira azi iwanjye. Njye ntabwo mfite uburyo namugira mu maso. Sibyo? Yakwica kabisa. Njyewe ndabyumva yangira inama nanga kubyemera ariko ndashaka ko uzamuzana uzamubwira akazi wanjye atazananye n'uriya urabizi ukuntu byagenze. Yinjira mu rugo iwacu urabizi ukuntu byagenze. Ntabwo nshaka rero yuko agenda aserereza. Azaze hano azaze mu rugo. Nicyo kintu nagushakiraga ahubwo genda ubwire mama nyuma y'icyumweru muzaze mutuje hanyuma muze tujye ku imigambi yo mu rugo. Kuko ndabona nimba umugore ari kwifata akinjiza abagabo mu rugo rwanjye ntabwo njye mbyumva. Narebe nzamubwira ariko abagore bagufi hano. Ariko ntukajye ukururana n'umugabo wawe buri kanya. Abagore bagufi bagira amahane. Nibyo nyine nibyo nta bindi muzamenya.